Mpore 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 warahaye, mpore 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 warahaye. Nzaguhinga urugamba rumaze kurema, jye nzagukambira amata y'impararuhu. Mpore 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 warahaye, mpore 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 warahaye. Imfizi yanjye rwivukira mu gituza, igituma nyikunda yananiye abagabo mbanjye. Mpore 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 warahaye, mpore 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 warahaye. Irya ni ishyamba rinini cyane, umusore warigenze araje rubambangwe. Mpore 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 warahaye, mpore mpore mpore. Gukunda ni byiza, gukundwa ni ngo na nyiragicari yakunze bucya. Mpore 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 warahaye, mpore mpore mpore. Mwiriwe neza abakurikira Igitaramo Nyarwanda kuri radiyo WFM, yaba abari mu Rwanda, yaba ari mu mahanga, yaba kandi namwe muri mu Rwanda rwo hagati, ndabasuhuje. Abari Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru, ndabakuye ngo nimuze dutarame rero. Aha ngaho rero abari i Bwanacyambwe, yewe namwe kandi muri ahangaha hepfo, ahangaha hepfo dukunze kwita mu Buganza, Buganza bwo hagati, Buganza bwa ruguru, yemwe n'abari rwose mu Bugesera, ndabasuhuje. Ndasuhuza umusaza Sebukeye utuye aho ku Mugote, yemwe uraho cyane. Reka nsuhuze umubyeyi w'Inyarusange ukunda kudukurikira kuri radiyo yacu WFM, ukunda gukurikira igitaramo cyacu. Reka nsuhuze umubyeyi utuye i Nyagasambu witwa Vicky, ndagusuhuje cyane, ufite umugabo w'umusirikare, ndagusuhuje rwose. Yewe nawe ukomeje kutwandikira, ndagira ngo nkuramutse. Ariko kandi nge mukomeje kubana mu gitaramo, nkaba ndi Rugira nka John wa Faranswa Rwagashayi, Ijabo Rutembya Inkomere yabo, wa Kimanu wa Ruhanda rwa Rukazambuga, Rutiza rwa Sekamana wa Kambagabo ka Mugabo cya Serukombe, nkaba ndi umuhungu kandi nkaba ndi umutaramye cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo mu gitaramo cyacu turaza gutarama, ariko kandi mbibutse neza ko insanganyamatsiko y'uyu munsi turi buze kuvugaho ari injyana ipimye y'amazina y'inka. Ese iyo mubibonye mubona ubu ngubu amazina y'inka rwose atugeza kuki? Ese mubona inka zacu zikiri izo kuratwa? Ese mubona ubwiza bwazo ari ubuhe? Reka rero, reka iki gitaramo namwe mbakuremo kandi mbahamagare neza. Reka tubanze dukurikirane uyu muhanitsi mwiza ufite injyana nziza ipimye y'amahamba ndetse n'indirimbo z'inka, agakurikizaho izina ry'inka ryiza cyane rikaba ryarasakaye aho hose. Reka mbabwire ngo mugire amavu n'amavuko kandi mukomeze mwicare murambe. Ngaho rero dutarame. Nabitaga ibaye ku rukora bitwara ibangukiye dawe uri mu ijuru ya Rukunga, nkumbuye inyagaruzi niyo mageragera yogeye inkamagaza amazi akazayigera mu nda, narutagenda mu kimena cy'impunzi, inyana zinkesha zihunga Ababirigi muri cya cyago cya Rumanura. Mbambura Imana mbyutse ubukombe, Seruhimbana mfizi baterekeraga iza mihana, nkumbuye urwirungu rw'amabere maremare, umusore wa Runyoya asa na Kirimanzira cyasemakomi, inkindi itaramushengura nagitera giteje umukodo mu ibondo, umukobwa wayinyoye akazayigaramira. Nkumbuye ingeramihungo yo muzamutembe, yaraye nizuba mu rwongera agahera mu rwuri, yambibira ukwakwa nyarukanga muhindira umara kibibiro, inkungu itari inkunguzi ya Rwamurima, yaraye ivukuje imbuga ya Butere yogana Mutabazi. Urumva umuhanitsi ukuntu yinjiye mu mazina y'inka meza cyane, akaba avuze ibango ryiza ry'izina ry'inka, agira ati: "Nanjye kera nakundaga kujya mpanika, ariko uyu munsi ndaza kuza gucutsa mbashyiriraho nanjye izina ry'inka ndetse n'amahamba bambe." Ariko reka tubanze tugaruke ku cyitwa amazina y'inka. Mu mateka y'amazina y'inka mu Rwanda, mu buvanganzo bwacu bw'Abanyarwanda, nk'uko yabigaragazaga, amazina y'inka bavuga yuko ari nk'ibyivugo cyangwa ibisingizo by'inka z'inyambo. Aha iyi nganzo ikaba yaratangiye ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro, ahasaga mu 1746, nibwo Abanyarwanda bari babifitiye ubushake n'ubushobozi, bibanze ku bwiza n'akamaro kanini inka zari zifite, batangiye kuzivuga bazirata, ndetse bakazirwanisha no ku rugamba. Ubwo abari kunkurikiranira ngo murabyumva, aho ndi buze, turi buze gukomeza tuvuga ndetse kandi tugera ku ngingo, ukumva ufite kuba watanga igitekerezo kuri iyi ngingo y'amazina y'inka. Ndetse kandi ushobora kuza kutwandikira kuri www.rugirankajohnfm*www.com, hanyuma ukaza kuduha ubutumwa, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0782328115, ukaza kuza kutwandikira no kuri SMS cyangwa se kuri WhatsApp ya nimero 002581573, ukaza kuza gutaramana natwe. Hanyuma rero nguko uko inka zatangiye kuratwa no kurwanishwa. Ababyeyi n'abasaza bakuze, murabe hafi mutubwire uko inka zarwanishwaga mu rugamba, ndetse kandi zikaremesherezwa urugamba. Bagira bati: buri mutwe w'ingabo wabaga ubangikanye n'umutwe w'inka, maze umwisi akawuteza undi mutwe w'inka bibangikanye. Ni ukuvuga ko iyo inka mu mutwe w'uyu n'uyu yatsindaga, byaheshaga ishema umutwe wose ndetse n'umutwe w'ingabo biri kumwe. Ngaho rero reka tubanze twongere tugaruke ku ibango rimwe ry'amazina ry'amahamba, maze tugaruke kongera ku izina ry'inka, hanyuma turakomeza dutarame. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ndetse namwe mukunda kunkurikira muri bwota. Senya batera mwana wategera gitera icyo witegereje, abungeri b'inka bashushe n'imiyonga. Dore Ruziga yahuye na Ruziga Manzi mwene Rutinduka, utinyobora utanyobagiza, unyobora inzira igana mu Bafaratiri bo mu Nyakibanda. Yabaye ikubise ikarami ku Banyamyumba ejo bundi, rutishama ku nindi havoma umutuku. Intwari nyantwari yaraye igeze ku Ruvugizo na Nyamiyaga, isanga amazi yaho ari ibihongorome kandi ari ibishyuhire, ntiyayinyura kandi ntiyayigera mu nda. Intwari irakomeza iragenda, isanga umugore Nyirankwavu abagara ibishyimbo, igira ngo ni ihene zo n'imigondoro. Intwari irakomeza iragenda, igeze ku Rutsirikebuka Yozefu Rutamu rwo kwa Kabera, yaranamurebye iranamumenya, itaruwe yari yaba Umututsi. Nyabura mbona sinzi icyo apfana na Mutembe kunda. Intwari irakomeza iragenda, ikebutse Umututsi Serukamba rw'amahamba na nyina Nyirarwitemera, iti nyoba rutanyobagiza, unyabara inzira igana mu Mabaraza no mu Mabati kwa zina ryanga inyambo nyakuzibura, habwe nabishinze inama na Rutabura ingoga rwa Mpabuka ya Rukinga ya Gihana Nyamihana ya Samandwa Rwuhirambuga ya Rwagitara imbikira mu bigo. Reka maze nanjye ngaruke mu gitaramo, ngaruke maze ninikiza n'abasabwi. Nababwiye ko ndibuze kuza kubataramira, nkaza ko nanjye kubabwira amahamba n'izina ry'inka. Aha rega gutarama kwacu kwari ukwa kera. Reka dutarame rero. Mberuga rwara mubyimba rugana bicaniro mu ndoyi, nakubonye ndakumenya. Muruhiriza n'abavuga mu ruhimbiro teragana kwa mujyama na nkwimbavuye turagenda icyana muri mbimbura cya Rwengera igararama inyama gisaze gishiminga abashumba tukaragira amabanga, nzakubangurira ikuragira inka mirongo twaza abagabo intama. Itagira imirongo itwaza abagabo impamba gutahana n'intsinzi bitera ubugabo. Zatanze isake kubika, zatanze isake kubika, zatinze gishyungurura mu gitondo zafashe biri wa rubungewe. Iye twasengeye isengero ndaba rubimburiraga barwa mu ishyamba, rasengero ndaba rubimburiraga barwa mu ishyamba. Nagushoza hamaze usengera neza kandi usengera n'iwanyu nduvuga iwacu ndazikurusha. Reka mbabwiriza iwacu, reka nzabwe amazina yazo kuko burya ni marabiki ziri mu gitabo gitaje umukondo umukobwa w'inka ikamutera kugubwa neza, zikaba bakanga umukanga w'inka yagasusuruka, zirimo n'ibihugu byiza byahogoje abatoya bangeri mbe nyange inyagirwa ntigayoga amagaza amazi ayigira mu imbabazi zikayishengura. Dore inyagirwa ntiganda yaganda rumushumba akayiganduza inkuye ruvugiye ku buvumba ruvuze ibyari na ruvuyanga yibonye ati cyama nanjye nkazayiba ariko nayo yagiye kuri bariyeri aho kuyiraza bakayifotora, nayitambukanye mu bashumba nayisanzemo indi yanze gukamwa n'abaporomo n'abaporomokazi ngo batazayitomeza ibinini umuhondo maze igahuma. Iyo nze gukamwa n'abaporomo n'abapadiri ngo batazayikomeza umuhondo mu katinatizayo. Rutimirwa zihotoye ingogo, rutayoberana zambaye ingeri, yakebye imanzi mu rwambariro rwema zikabana n'isonga. Yabacumuze yatera hasi, dore ko yatambutse imbere y'Inyamura kugera kure Nyamugo, baranguka mu biroro maze baririmba isezeraminyago. Ibirori kandi birabasaga, isata basanga isumba ibihuga, amanywa y'ingabire yiharira niba yibonye imbaye ni nyir'ingoma. Niko namanutse muhigi na muhirwa n'abarinda ngondo twatabaye nta mushyitsi wa rumasha ndongozi nkome kuri gatare na muhinda nkomeza kuyiyamariza neza nizerwa n'umukazi. Nuza mucungure kuri impeta z'ingenzi urasanga rugema nduru niyo nkubito y'imanzi ukibagirwa gutaha ukiroreza nyamibwa zambaye amaribori, zirimo inkuba irakwamuza, zirimo inkuba yaje muza umutwe ibengerana umutaka badatuza umuhozi nimutuza amarere haje amariza y'ingeri n'umurenzi ubasumba, bahasanga intabangira bareba ijuru ry'intamata harimo intwari bati mikaniro rutinda tota abazi urw'amashimba kandi abazi impundu itwara rwigema ricisha umuherero kuri na rwiza kurinda ryakujije ruganda ntizikubigwabiza ritamirije imihari ikabaza amaraba rikizirwa nk'amariza hari rwigira burungu rwanze dukekira imikami inzovu y'ikigaga ya kibaga bugingo baraganira igatwika baraho gutokera batera induru ku munwa nuko inyamibwa isanzwe isogotana nyir'ingoma arabizi ntikanga iryo ryinka data wambyaye ni ukuri unkundire nkorere kuri iyi nkoni maze umpe umugisha maze nzisubiremo ndumva zivumera icyo kabyara ubyaje imbyeyi nubwo ninikiza yiruka umpaye asa n'amazi ariko ndabizi data ntiyampa amahano. Gasa n'ubwatsi bwazo utaza kugira ngo agize aribeshye, data azi uko atanga kandi azi uko aguhereza, uri umwana mu bandi cyo tambuka. Naje. Bugabuga ntangeruka we Urubambye inka zararaye shenge umva rero dore amazi ya nyanja na ruguru. Aha ngaho rero murumva ko mu gitaramo cyacu, gitaramo nyarwanda, dutarama tukizihirwa kandi tukaberwa, maze nkurarikiye yewe uri mahanga kuza ukareba uko u Rwanda dukunda umwambaro, uko u Rwanda twambara tukikwiza, ndetse kandi ababyeyi nkunda uko basokoza. Mbere y'uko bambe ncutsa ngere mu ncutso, reka mbibutse ko igitaramo cyacu, igitaramo nyarwanda, mwaba mugikurikira kuri radiyo FM, naho nge ukibagezaho ni John Hakizimana. Ariko kandi ushaka kubona umutahira ndetse n'umu MC na MC mwiza ushobora kuba wakoresha mu bukwe bwawe, agatarama dugatarama tugakesha tugatarama agati gaturika kandi kakaza, usibye ngewe nyabuna watubonera maze kuri rwa rutsinga rwiza rumwe rutarambiranye, umpamagara nkahita nkumva, cyangwa se washaka kunkoraho nkahita nkumva, ariyo 078 18 53. 5 70. Iyo ngiyo iba no kuri WhatsApp, maze nkakwandikira, ukanyandikira, ukambwira aho ubukwe buzabera, hanyuma ibindi ndaza tugatarama, agati kagaturika kandi kakaza. Yari wa musore wanyu, mukomeza mutaramana. Reka maze mbararikira ikindi gitaramo kizaba ku cyumweru saa 2, saa 2. Ngaho inka zaraye zirahabira n'inyana zazo inawe barara yawe wararaye nanone wararaye rugamba mugabo wananiye abagambanyi inawe barara yawe wararaye nanone ngano jya kuvuga inka ngo ubanze n'inyayarwantanga n'inyayarwantanga n'inturire na ndenganya abahizi nawe barara yawe wararaye nanone ngo shumburagiye inyana umubarizo w'umucyamo w'amabuye ngwiyo zigirana nk'uko zari zikutse mu rwamishyi nawe barara yawe bararaye nanone ngo ndivugira amarembo magari nka za gacinyana ngo ndivugira amacankingo n'inka y'imanzi ye mwiza nawe barara yawe bararaye nanone ngo ndivugira igaju ngo n'inka y'imbarirwa kubarusha ngo ndivugira ibihogo ngo n'inka y'indatirwa abahizi nawe barara yawe bararaye nanone inka yacu ni umukara runyagira nduru ni umukara nyambibwa mu bakobwa izirusha imuhira urambara uteye yose nawe barara yawe wararaye nanone nkarabamaga jungu kumbure twimara irungu naho nsubiza amaboko inyuma nkugaruze bugondo rwa byano nawe barara yawe wararaye nanone ngo seruhinda mayi wanyuruhimbi rwa kiyana ngwiyo zigira nawe ngo zari zikutse mu rwamishyi nawe barara yawe wararaye nanone nawe.